navuze ngo protocole ze kuza kuba nkeya kuko batorwe neza Benita numuhanga ati ngwino nguye ngufute mu gituza ubyango utazahuga namaze guha icyo kumushira inyota dede nubwambira ahawe n'umugore we bwite umuryango wa musabiye arasoma yumviza kongera agasoma kugira ngo yongere gucurura urakabyara uburyo umugabo rero yafata umunwa ni ikimenyetso cy'uko aba yanyuzwe ntabwo aba yumiwe ahubwo aba yanyuzwe arabata ariko ibi byiza bingana bityo ubundi byari byaragiye hehe ngiye dushyira impumu shyira impumu niyo ngira gusubire rwose musubire mbere yumva icyanga cyo gushaka umugore mwiza wihogoza nkawe Orcho, but I'm going to get a touch of it twice. Mongundi, Chirenga, dear Dune, our Koga, we want a Kundumon, Nuaha, I will give you hosts and the stages. But the dead man, I'm going to know how. Niba gushimira barahaga urakabyara reka twakira batahira baze batubwira
ndagira ngo ngushimire ko turobanuriye abari bakwiye kandi bamaze kugira umunyanya wateguye intore z'intoranwa baje barangajwe imbere n'umubyeyi Toje nimuhundire mbagireho umugisha abafite uruti rw'umugongo rukibasha maze tukigire ejuru dushimira Imana iduhaye kurama no kuramuka by'umwihariko iduhaye intore z'intoranwa nk'izi ngizi Mana turagushimiye duciye mu izina rya Yesu tugushimiye uyu munsi mwiza uduhaye turasenze ngo ubane natwe uduhere umugisha muri kino kibuga Kigali aho umuryango watubwiye ko kugira ngo ari ibinyobwa n'ibindi byose byizwe nawe kandi uduhe ikirere kizima kugira ngo tuze gusoza turi amahoro dushimiye izina ryawe ibyo tudasabye ubona ari ngombwa ubiduhane n'abera bose mu izina rya Yesu amen mubyeyi nk'uko nari nkubwiye twagenderewe n'intore z'intoranwa barangajwe imbere n'intore y'intajorwa akaba umubyeyi Theogene ndagira ngo mbagireho umugisha nimumumenye maze mumutwakirire kandi munamumenyera ibikwiye mu muryango umwanya mugarino wanyu Theogene karambe arfo muraho muraho neza igira imbere ngo usuhuze mu izina ry'umuryango w'amakombe rwose Bravo. Bravo cyane. Bravo neza. Amashyo. Amashyo ngari. Murakomeye mu Buganza bwegera igisaka. Bwegera igisaka? Eh. Buganza turaho. Eh. Akavura karago. Nakazubira vanze ikirere cyiza. Ni byiza. Yego. Neza mutu mwebwe. Natwe turaho. Yego. Aha rero hitwa imusha w'inyambo. Imusha w'inyambo. Eh. Akaba mu murenge wa Rwamagana. Yego. Mu karere ka Rwamagana nako. Yego. Akaba ha rero mu Rwagana rw'Ubusisi. Yego. Ujye mwumva. Ubusisi njya mwumva. Eh, bakigeze. Yego. Gira mu rero tuguhaye ikaze n'abashyitsi muri kumwe muri isanga. Murakoze cyane. Kandi turabishimiye. Urakoze cyane rwo. Uwo duhaye ikaze rero ntabakiri umushyitsi ahubwo aba yabaye umusanga. Yego. Ubu rwose ntibongere kwibara mu bashyitsi ubu nawe wabaye umusanga. Ariko rero hano twakira abashyitsi ntabwo ari ukubaha ikaze gusa turanabazimane. Yeah. Umuryango w'angarambe se ko hari ibisanzwe Alphonse. Umuryango wanyu usanzwe rwose twisangamo. Rero ntacyo twahaburiye. Ndabona za ntabwo mukizigira. Ntabwo ntabwo rega ahantu habaye habaye ubwami ntabwo nta kijya kihabura oya nta kihabura rwose Soma. Kandi usome. Ahubwo dusomere rimwe. Ntacyo bitwaye. Reka tubanze dukoze uburyo turi. Uyu mukobwa nta gutwaze. Ingingo iracyari ya Indarufo. Ni yayo. Ni yayo. Rwose. Uyu mukobwa nta gutwaze usubire mu byimbo byawe. Ndarufo, sinera urakoze kunyakira. Ebo ariko babona nanjye ni ndikumwe tsinda rigari twese turi umuryango wa Sindayiga Innocent ubwo rero bavuze bati wowe Theogene ngaho jya ku ruhembe rw'umuheto turongora imbere maze ibintu byose bigenda neza ndakumva
kuranya chiriye kandi byo ko basanze mu gitaramo ariko natwe tubiri bwatugezeho ariko nagira ngo banze uce bugufi aya nagira ngo manze ngire umuryango maze ngubwire umuryango turi kumwe maze umyemerere mu gitaramo ufite kuko natwe twarenze twimikiza maze umyemerere nanjye nsabe itangize ibiyumvise maze mukoresha icyo bitwaye icyo bitwaye urakoze cyane Tewajani rero karabe karabe Nirango yikomeje jambo nge ngomba kubona ari kugaragara mu ndi gufuta Udusanze mu gitaramo mu gitaramo cy'umuryango Tuganira uko umwaka cyo kurangiza umwaka no gufata ingamba z'umwaka utaha Kandi uzi ko twakigutumiyemo None rero nagira ngo igitaramo gikomeze kandi nawe tuzi yuko ugira ibitekerezo bizima hanyuma ubwo turagumya twungurana ibitekerezo kandi igitaramo gikomeye maze batwakira baje batugana mbere ko duhumu byituje tuje no mubyeyi uruhanga rw'uruhehe mu reguzo y'ubuhanga agahora n'imbaduko iteka ryose akubahiriza ingenga cyangwa se ingengo y'intara y'iburasirazongo gukora nikare umurabyi batinda ahorana imbaduko maze tuje ne reka nabo mwagendanye babanze babakire babamenyere kibakwiye mu muryango turangiza turaza kubaha umwanya maze mwize kwisanzura kandi nk'uko mwari mwanditse muvuga mwari mutubwiye ko ubutumire mwabubonye mukabubonera igihe nimuza kwanzika nababwira iki mukubite mubangura umwanya mugari uraza kuza kuba ari uwanyu ariko nongere nsabe abana b'umuryango aho baherereye nibahindure maze batwakire abaje batugana dusabe abashinzwe kwakira abantu nibatambuke rwose baze bakira abantu yee huko musanzwe mudutoza gukora neza kandi tukaboneza mu murimo ariko huko musanzwe muganda no mubyeyi Togene igeza ndengura ndambira ngo ntabwo musanzwe n'amuzimano ngo muhutse bisanga ndagira ngo ubw'abana bari mu gukora umurimo mwa batoreye ntabwo twakwima umwanya mu byeyi nkuko abyifuza ariko ndagira ngo mu mugenere uko mwabigenye umwanya no wanyu ni mu mutsikira karabarfo yirango rwose none tuguhaye akanya jambo ryawe warivuga ye urakoze Alphonse urakoze kandi kutwakira uko nari mbikomojeho ubutumire bwatugezeho hanyuma natwe umubyeyi sindayigaye no se naravuga ati rero ntabwo twakwanga kwitabira ubutumire bwanyu kandi dusanzwe turi imiryango ihana byose
rero natwe turenga ndagira ngo unyemerere ukejuru maze wakire umuryango uko asindayiga Innocent bavuze batugo basanga ubwo muwasanga muri mu birori namwe washikiriza intango bayitereka mu zindi ariko arabwira ati ni munsi kuko ari umuryango dusanzwe tubana neza ndavuga ati nimuza kubona akanya utwembere mu gitaramo natwe dushyire ku rutonde maze natwe tuze gutaramana murakoze kandi tura ituro turarishimye murakoze cyane aho rero nkuko twabatumiye mu gitaramo rwose igitaramo turi guharatira bakishima bakizihirwa bakanaganira yego ubwo rero tugumye mu gitarame nuza kugira ijambo twari guha ariko tubanze igitaramo kinimbi oya nta kibazo rwose muze Alphonse ubwo ubuto ninza kugerwaho muraza kumbwira najye ntarabane namwe murakoze umwundire twongere duhuze ibiganza dushimire ababyeyi ubwiye Alphonse yaragize tutarame maze nuza kuza kwizihirwa mu nkera y'igitaramo nawe tuze kukumenyera umwanya gukwiye byayi uko bisanzwe bigenda mu muco nyarwanda n'umushyitsi muhire yakurishaga imbuto kandi nabonye umubyeyi Theogene mwahoberanye maze mbona musa nk'aba bandi bakira n'abaziranye berekana utwobo ndagira ngo munkundire nimwongere mumenye umushyitsi muhire tuze kumvira imubanda maze dukomeze muri wa mujyi wo gutaramo nkuko na gahunda y'umunsi nawe arayizi nk'uko iri umwanya n'uwanyu yakuha toge yego mubyeyi Alphonse aho kugira ngo ugumye ni kwe n'ijambo bose wenda warivuga igitaramo kikaza gukomeza oya mbe ntacyo mwarumpara rwose narivuga kuko twabavandimwe ye urakoze cyane Alphonse kubera yuko umpaye ikaze ndetse na karibu ukananzimanira kandi ukemera n'ituro ry'umuryango wa Idosa Innocent rwose unyemereye mvuge numva meze neza yemere kandi kuko ijambo mfite rikomeye nyemere ndivuge mpagaze ntacyo bitwaye ndakwemereye nta kibazo ndakumvira amashuri akoze cyane rwose nkuko natangiye mbivuga n'undi umuryango wa Sindayiga ya Innocent usanzwe ubana n'umuryango wanyu umuryango wa Makombe rero umusaza yavuze ati ubwo muraza kuba muri mu gitaramo nawe uze kuganira ati uze kunyibukiriza muzehe Alphonse uhagarariye umuryango wa Makombe kushize umuryango wacu washe umuryango wanyu uzanywe n'urukundo ntabwo ruzanywe n'imagara cyangwa amahane kubera umwari mwiza mwareze neza hanyuma tukazamo kubera ko umuryango wacu wabonye ari umwari mwiza turaza tubasaba irembo
yinjira inka rigasohoka abageni bari twemerera ndetse kubera yuko n'ubundi wacu wa mugabo bita ngo risenda taze twabwirukanye yagiye niyo mpamvu twaje kandi tukaza duke dusa neza kugira ngo muri iki gitaramo cyiza kinejeje rwose utwemerere aho dusa nk'aho twasubikiye dusubukure maze dukomeze ibirori ijambo ryanjye ni iryo ngiryo maze niko se toje karame twagutumiye mu gitaramo cyo kurangiza umwaka no gufata ingamba z'umwaka utaha nagira ngo tumare iby'uyu munsi dukora dufate ingamba z'umwaka utaha kuko ndabona tushoje naho ibyo gusaba umugeni tuzabishakire undi mwanya urakoze cyane muziha Alfonsi gusa nabyo ni ibirori mu bindi kandi rwose umuryango wa Sindayiga Innocent reka mvuge ngo urabizeye cyane uzi ko muri abataramyi urabizi ko rwose buri kimwe cyose mucyujuje n'ukuri umusaza yatubwiye ati baze tugusabe utwemerere rwose nicyo nacyo kije ku murongo w'ibyirwa kandi mu mwemere nicyo nacyo tugisukure tugikomeze ahubwo iyo babanje ukatubwira nk'ingamba ingamba z'umwaka utaha ibyo wenda tukaza kubyongeraho ingamba tumaze kuzishyira hamwe imiryango yacu n'ubundi se kwisanzwe isabana dore no mu kanya hari ikindi gitaramo ndabizi ko muri amukirimo n'ubundi turakomerezaho kandi ingamba zo zirahari rwose kuko ndabizi ko mwadutumiye natwe mutwizeye reka mutwemere tubagireho umugisha n'ukuri umugisha wo murawuhorana murakoze cyane ariko twe kujya tuvanga twifatire ingamba z'umwaka utaha kuko urabona uyu wabayemo icyuho cyo kurumbya turebe ahubwo tuganire ukuntu ubutaha twakoresha amafumbire no kuhira maze twabona n'umusaruro ushimishije tugatangira no gusaba oya nibyo rwose ibyo uvuga ndabyumva kandi ubundi nsanze imihigo muyigeze kure hanyuma ibitekerezo ariko turakomeza tubitanga ariko unyemereye n'icyo ngicyo ugishyire ku murongo w'ibyigwa ubwo uvuze ko ibyo mvuga ubyemera ubwo wabyemeye naho ubutaha nayo ivuze ngo ku rutonde uburyo mwapanze nacyo mucyongere uyu munsi kirigwa reka mukuru wanjye nawe agire mubaze ko ibyo bintu bikwiye arakoze rwose yoje karame karame nitegereje nsanga urimo kubita icyuma uvumbitse ikindi ariko ibyo nabyo ni ubutwari nagira ngo rero wenda hasanga urimo kuvunika urimo uravunika nagira ngo nsabe Alphonse akwemerere rwose ba akwemerere nukuravunika hanyuma turaza no kubaza abagize umuryango kandi kuba badushyize imbere tekereza ko ibyo twakubwira nabo babiha umugisha
rero utagumya kuvunika urakoze cyane rero jyambire rwose urakoze cyane urakoze andaho reka tsame wa mwari mwiza nubundi oya yavuze ko agiye kubinsaba kandi sindabyemera ntago urabyemera ariko rero yego ndagira ngo ahubwo mbaze n'umuryango mwabyeme ngo babyeme urakoze cyane maze ugira imbere gatoya maze rwose muze arufunze ubuse koko maze unyemerere higire hino mbere yuko nza gukomeza tubanze iyi nzoga se ko ndebe cyangwa se waje usomaho ntawumvise ukuntu ayipfunduye urukoma rugaturika uragira ngo wakabyara we wasoma ikaba imeze kuriya oya reka muze Alphonse ntugire ikibazo urabona intore twagendanye nta rwose nta cyaka twahara ko twaje tugenda ko twagendanye n'abasaza ndetse n'abandi bakuze ndetse n'abasore kandi tugendana n'uruhago hagira ugira inyota akije cyaka cyangwa se akagitsirika nyemerera tugire gutya somo numva ko inzoga ari umuntu yasabiraho umugeni uyasomaho wumve nese kuko tutahindura inyigo ugira ucurure imbere y'ibiyongera ndumva koko barahinye urutoki ahinye urutoki oya mbese ugira usombeho n'ukuri iryo wasomye gatatu wakoze cyane wanyemera rero ngakomeza urakoze cyane bakomera amashimeshi cyane urakoze rwose hanyuma rero muze Alphonse nkuko nakomeje mbivuga umuryango wacu wa Sindayiga ya Innocent rwose washimye umukobwa w'umuryango wanyu ntabwo ndaza kuvanga umuhungu wacu yakunze umukobwa wanyu kuko ahubwo umuryango wacu ni wo wabengutse umukobwa w'umuryango wanyu kandi kuko imiryango yose isanzwe ibana neza kandi n'ubundi kuko mbasanze mu gitaramo umusaza utuyobora twese yatubwiye ati nimuhagera utwemerere dusabe umugeni ubwo rero kuko ubinyemereye rwose unyemerere umukobwa w'umuryango wanyu uzayisenga Benita
ndetse numuhungu wo muryango wacu Vumiria Dieudonné utwemerere rwose nk'umuryango ubu twaje tubagana kugira ngo tubasabe uzayisenga Benita mwari mwiza mukobwa mwiza rwose mutwemerere Nikose Théogène Karame uzayisenga Benita ushaka gusaba ko abura imyaka ibiri ngo yuze imyaka y'ubukure iyo myaka uzayitegereza kandi uzi ibyo ribikora arabura imyaka ibiri y'ubukure ariko yewe naje gusaba naje twaje gusaba kandi turabizera rero niba hari utwemere tumusabe urumva rako ntago twatuma hari ibindi bintu biza mu icyuze cyari ibu ntago twabikunda rwose niba hari utwemere tumusabe nta kibazo urashaka gusaba umwana utarageze igihe cy'ubukure uri nyamutegera akazaza ejo oya ndimo ndavuga ntabwo ndahita mujyana ngo ribizaze rwose icyo cyo ntukigire impungenge twe turasaba gusa kandi buri gitaramo cyatangiye kera turagira dukomeye dusubukuraho ubwo rero nta kibazo twabateza murabizi nari mbagara rwose ibinte amakenga nzajya mbaza mukuru wawe uzajya ubaza mukuru wawe urakoze cyane ariko Theoje karame wapfura ko naherutse uri umurezi uwo mwuga warawuretse aya n'ubundi ni umurezi ndacyari umurezi rwose uracyari umurezi ndacyari umurezi ariko hari aho wasubikiye oya ndacyabikora uracyabikora rwose kandi namwe nuko muri abarezi ndabizi yego yego twebwe rero twanze kukuvuna no kukurushya no kujya kure gusaba byo twakwemera ugasaba yego ariko icyo tutakwemera ni uko uwo wasaba yahita ahinduka umugeni muri iyo myaka 18 ariko wenda umujyanye ukamurerana n'abandi wenda igihe cyazagera tukaguha uburenganzira bwo kugushyingira cyangwa se wakwihangana iyo myaka ibiri igatambuka hanyuma tukazaguha umugeni wifuza sinzi icyo wahitamo oya kubera yuko namwe mubizi ko turi abarezi n'ubundi wacu kandi turera neza ndi kumva niyo yaba ari mu bandi bana rwose yakumva neza arupo aho ntibizitwa ko wananiwe kurera niwohereza umwana udakuze ngo ajye kurererwa ahandi babyeyi ndagira ngo munkundire uko numvise umubyeyi Théogène n'umuhanga kandi yavuga avuga aziganyira ngo niyo mpamvu icyo yavuze babyeyi munkundire muze kumwumva neza yavuze ati ndaje gusaba kandi ikibimuteye ni uko akunda umuryango wacu kandi akamenya ko abana b'iwacu babenguka vuba aratanguranwa n'abibunaka ngo batazamutanga muri uyu muryango ahubwo icyo atari buze gukora ni ugutegura nadatebutsa agasaba hari icyo bitwaye nimusanga ari gutebutse ya ngingo muyigaruke ariko nimusanga adatebutse mumureke asabe umubyeyi niko Théogène karame karame urufomo urasaba unatebutse naje gusaba ubwo ari ugusaba reka genda bikwemereye bakumera bashimishaga akazi ariko Théogène rero uzi ko muri ibi bihe turimo abantu baragenda bakagera hirya no hino hariho abantu hari aho ugera bakaba baguhohotera hari aho ugera bakaba bakuzimanira none ndagira ngo
abantu bateraniye aha aro waba yarahoriye ahantu kamukora mujisho cyangwa bo mwicaranye none nagira ngo bari abantu murebemo abantu baba bari abantu ntanenge rwose pe na abapadiri abapasiteri abamaseri abadiakoni abavugabutumwa n'abaririmbyi nta ntege rwose tuje karame karame uwo mugabo wa marinete uguri iruhande bavuga ubu ngubu uwo nguwo uri iburyo bwawe aza aragegera asaba imbabazi kandi narazimuhaye reka abasigaye bose ndabona nta kibazo oya nanjye yarabimbwiye yego ubwo rero arambwiye ati rwose byararanye yewe ngo turabaziranenge rwose rwose byararanye byaracyutse keretse wenda niba hari undi muri aba bavandimwe hari undi muntu waba yaragiriwe nk'ibyo nagiriwe ra ubwo muhindutse abere mwese rero Teoje karame karabarfo ngo muranze muhindutse abapadiri abaririmbyi abapasiteri n'abadiakoni ubwo ahasigaye nahawe oya ahubwo kubera yuko erega natangiye no kwishima rufo ntabwo wabibonye n'umuryango wose watangiye kwishima nabibonye ukigera wabibonye ukigera ahangaha ahubwo kubera ko unyemereye ahubwo ubu ngubu ijambo ni iryawe kuko rwose nk'uko tubona reka mvuge ngo nta kizinga icyo dutegekana icyo dukora urakoze cyane urakoze wakwemereye gusaba ahubwo gahunda ya leta muri ibi bihe nta mugabo ugira abagore babiri ese waba ari wowe wisabira n'uru ruhara rufo n'uru ruhara rwose ubona kuko erega cyagiye mwazaga iwacu natwe twari turi mu gitaramo hari umwana wahanyuze icyo gihe yari akiri umwana avuye kwita ku matungo ku nka ubu yarakuze rwose ntabwo ari njye wisabira ahubwo niba ari ntacyo bitwaye rwose ndamukwereka ko nsabira ntabwo ari hirya cyane ari hafi ariko ntabwo ari njye wisabira nakwemereye gusaba ariko ugatere wisabira nkwemereye gusaba urakoze cyane ntabwo ari ikintu cyoroshye kandi ni mu gihe koko ariko aho muri ku muryango wagira ubuntu tugatanga maze rero umwanya mugari n'uwatuje ni nk'uko wamubwiye gusaba kugira ngo se arufo nyemera ahaguruke ugira hino wagira ngo se igira hino umusore mwiza ndagira ngo izibanze
ngo izibanze zikere rwose nagora akira nawe ngo nisake oje niyo kugukangura ntabwo ntabwo ari y'uruganda ngo ngo kwenda bazayikubaza nizajye bakangura hanyuma kubera ko muri abatunzi hari n'akamashini ubuse ndagira ngo urebe cya rivierije rwose iki ni kibumbe murakoze murakoze cyane ngo ugeze umubaza ngo mbese niwe wisabira maze ikimenyetso buriya umuntu ahagurutse akikwera umuryango nta wikwera n'ikimenyetso ko ari we utisabira ubwo rero twamaze kumenya ko ari we utisabira ndagira ngo muze kongera mu musubizo umwanya noneho atubwira amagini n'amagenzi nibo asabira turi buze kumubona none cyangwa tuzamubona ikindi gihe niba abana banari kumwe hariya aze kumurikira umuryango nituza kumushima tukabona umuryango ari we wakwiriye tuzi kumukosha inka amahembe umwanya ni uwanyu babwiye Theogene usubirana ijambo ubu rwose nakunze kuvuga ngo icyo ngiye kandi icyo nkora ariko umuhungu wawe w'intarumikwa akaba ku rwego rw'umuheto mu muryango rwose aravuze ati wari wabikomojeho niba ari byo wisabira hanyuma nkubwira rwose ko n'uruhara rwanjye bitakunda ubwo rero ndagira ngo hari uze kunyemerera nkwere ko nsabira niba bikunda muze Alfonso nakumva yee nirango impano za mbere nazibonye urakoze cyane ndagira ngo rero uzane unyere kusabira aze adusuhuza oh namara kudusuhuza abasigaye ngo turagukosha inka amahembe
rwose namushimye wamushimye hasigaye ijambo ni ryawe ungoshe rwose nta kibazo nibyo ndagukosha ariko reka nawe ubone ukwera mubyeyi ngira ngo yari yifuje ko mwamukosha namwe muragira muti wanze abone uwakwera tujire ni umuhanga arandengura akambwira ati abakobwa b'umuryango wacu nta manego nimunkoshe uza kandi akwije igitaramo nk'iki ngiki arashimwa n'umuryango sabire nimwe mere mukoshe tujire karabe karabe ngukoshe kosha rwose uri umutunzi cyangwa uri umworo yewe umuryango wacu nta batunzi arufo nta batunzi rwose ntubona ko twaguye n'amata kuko ntubireba wowe ngira ngo ibyo uvuze mukuru wanjye arabyumvishije mukoshe mukuru wawe karabe karabe uvuze ko uri umutunzi turashaka zimwe mu zutunzi zimwe mu zutunzi duhereye ku batubanjirije ari bo banyagukuru izo bakowe twarazibonye yego na ba mama turagira ngo uze muri uwo murongo uduhe kwera umunani ukinze hanyuma rero ugere icyo n'imfizi izirara mu mahembe izo ziraba zihagije kuko zirajya mu zindi murakoze murakoze cyane nyamuna mubyeyi waduhoye ko ndeba inama ibaye ngari igiye kumera nka ya indi yagabanyaga ibihugu bya Afurika ugeramo rwose maze tujya kumukosha ukundire gucira irenga hafi bataza kugira ngo tugiye gutangira kwitunga ku nkwano bakoshe nkaho twikwije naye namubwiye ko ari izijya mu zindi bakoshe rwose ariko Teoje karabe karabe reka ni kukuvuga izo wagennye bariza uko kuko uri umwana wo mu muryango ntabwo uri hirya y'umuryango ngo turakuvuna oya uko wagennye bari kudukwira rega ntabwo navuga gukunda genye kuko nta muri wikosha tuje reka ngufashe muri cyo data yakubwiye ntabwo duhera kwitunga ku nkwara umuco nyarwanda iyo ukwiye abasanzwe batuye ubakwira inyana imwe ikagira indi yiherekeza wabonereje mahuga urakoze cyane rwose buriya icyo avuze nacyumvise kandi nubwo wavuze ngo twakoraga inama si ukwibaza ko izavyo zitaboneka ahubwo nendiho mbwira abo turi kumwe ni nyabuneka babwire wa muhungu uziragira yumva ijambo ryavuzwe azicyamure azohereze mu rwuri nibyo nendi mvuga naho undi muzehe Alphonse n'ubundi nzuri ziregeranye dusanzwe tugira kuzicyamura rwose ntacyo bitwaye Tuje karamu karamu muhungu wacu aragukebuye ariko kandi burya n'inama ntabwo ari mbi abadacyo bitwaye abajyanama babiri bishe imbwa y'umwami ngo biharirwa abura nama kujya inama rero nabyo ni ingenzi ariko ibyo mwari mugambiriye niba ari ibyo Imana ishimwe ahubwo niba bashimire no kuri abantu ni imfura bashimire Tuje karabe karabe muzafunze ubwo mukanya mutahira n'umuveterineri barajya kuzireba banazisuzume ariko ntacyo bazihoramo ahubwo baranyaruka bazirebe baze batubwire amazina yazo mutahira araza kuzireba naho zo ni nzima nta kibazo zifite
ntago zikene mu veterine rwose muze Alphonse nzima Teje Karame ntago twagukwemerera umugeni hanyuma ngo tukwime icyizere kizo dukwereye urakoze cyane reka tubyizere dutyo urakoze cyane rwose tuzi kugira inzima kandi nziza uzabaze gushimwa mu muryango ariko nimwakire mashyi menshi n'inka muzakiriza mashyi n'inka mukabyarana ayo mashyi n'inka n'iby'inka n'ibyo kwakira inka zitaha mu muryango iwacu kandi nk'uko bisanzwe tubemereye ngo abaveterineri twaba tutabagifitiye icyizere turabizeye kandi muragwije muragahora n'imana n'u rwanda urakoze cyane maze nk'uko umubyeyi rero yari yushirije aho ngaho icyo avuze barahuye ngo umwanya mugari ni uwawe niba hari ikindi cyifuzo ukimuture urakoze cyane reka umuryango twagenda ngizongere bakumvira amashyi menshi kandi nyemere manze ngushimire mbere yo kugira ikindi kintu mvuga muzarfo karamu reka manze ngushimire mbere yo kugira ikindi kintu mvuga iyi ni ishimwe ry'umuryango wa Innocent washimiye rwose urakoze cyane hanyuma kandi Alphonse nahoze ntereye ijisho hakurya aho wa muhungu Dodone yicaye rwose unyemereye nakweretse umuhungu wanjye maze nanjye nyemerere ugereke uwo mwari mwiza urakoze cyane reka rwose byo naje mbigukorere kandi babirimo yego twakwisubira kuko bakoye umugeni wasabye arahari urakoze cyane
rero nubwo angaha umuryango bagutanze kandi nuye bakunzure ya musore ubwo arakujyana anze kandi uzasusurukira ubugize mu muryango wacu wizihirwe nuko uje utugana maze uyu mwanya nawo donsongera kukwita akazina kawe ko mu buhinja humura munyana ntiyumvise munyana humura ntaro ngira ngo uyu mwanya yitu ni yambwiye ngo arashaka kwirikishiriza ndagishuno n'umushitse magara yatoranyije kugira ngo aze kuzikwereka rekabanze ya mama mutoni atambuka igira hari imbere uje igihango mube mubizi mujye mu rwogama igihe cyose mu rurinde guhungabana yitu ni arazirukana urugendo ruriyo mwakoze muteguye ibigibi aribuka indaro mbi waraye kubera we aribuka ko hari byinshi wigomba kugira ngo azagire ibere byiza nk'ibigibi yaguteguriye impano ni ikimenyetso cy'uko azirikana ineza yawe kandi akazirikana ibyiza byinshi wagiye umukoresha maze ngiyi impano yaguteguriye nuza kuza kuyifungura uraza guterwa ishema n'isheja maze ubone ko imirimo myiza wakoze utagize ukorera gito ati maze barumuna be bamugwa mu ntege uzakomeza ubabere umubyeyi uzabatanage nawe uzaterwa ishema no guhora uhabwa impundu nk'iyingiyi yo gushimirwa reka dutumire mama Rehema atambuke nawe yigira hano imbere warakoze kwemera kuba umubyeyi we iteka ryose uguharanira yuko uyu muhungu yahora asa neza kandi agaseka maze ibitwenge bya Dieudonne ngo niwe usoko abikomoraho ati Benita mwana wanjye tuzadufatira umuhungu neza akunda kwizihirwa kandi muza kuza kubera bose bakaza kumwenyura icyo wahuje bose bafite inyinya hejuru nimbeshya bose bamwenyure mugire ngo muraza kuza kwemera ko ntabeshya reka nsabe Clementine nawe atambuke igira hano imbere kugira ngo nawe aze kuza guhabwa impano Clementine nawe atambuke igira hano imbere bakunda kumwita Clement ariko kuko atari umugabo ari umugore ni Clementine Clementine natambuka igira hano imbere yambwiye ngo aragira ngo akumurikire muri mukazi wawe kandi amugushimire uri umuvandimwe mwiza uri umujyanama w'indashyikirwa mbese kujya adahereye kuri musaza agahera kuri muri mukazi aturakaza neza umuryango wacu ati kimenye imenye ko tukwizihiye nibaza kuza kureba uburanga bwanjye n'ubwawe birasa n'ubwiza uhuye no kwisiga turagushimiye Dieudonne turakunze kutuzana umukobwa mwiza wizihiye umuryango wacu maze kubwabyinshi byiza wakoze umuntu atarenze ingohe nawe baguteguriye impano iyi mpano rero ivuye muri bya byinshi bito uhitaga ko ari bito ariko bitatanzwe na gito yatanzwe na mukuru warakoze iyi mpano nawe iguhesheje ishema n'isheja kubwabyinshi byiza wakoze reka tutumire mama Benita akaba nyirasenge wa Dieudonne atambuke nawe igira hano imbere nyirasenge wa Benita reka kuvuga Benita ukavuga Dieudonne ni kimwe ire ngo uri umubyeyi mwiza maze uri umutoza utoza inganzo idahuga kandi mu byo wamubwiraga kugira ngo umutoze nk'umwari munyarwanda azagira urwo ruhire yambwiye ngo hagiye nibugibwa kandi haragendwa iteka ryose uzajya uterwa ishema no kumva impumuro nziza y'ibiganiro byiza bikomotseyo kandi bizabikomoka kuri we nawe nibagushimira akabyara nibagushimire rwose ntagire no gushiha bagushimire utagira nyirasenge arisenga uburanga ubonaniye umukobwa no kufite nyirasenge umusiga agasiga mu bisage maze yasugira agasagamba imiryango y'ubunaka kuza kwenda umukobwa maze rero nyina w'umuntu niwe miti ya myambi nguyu rero mama wacu mutoya turagushimira nawe uburere bwiza wadutoje maze uberewe impundu mu rwanda rwari rwa gasabo nawe wateguriye impano kugeza iyi mpano ivuye mu biganza by'abana banyu bwite
maze icyukwiye ku mwana kiye kumugekira mwizihira na uzihirwa rwose maze nufata na kano gafoto gafoto wizi oreba da sha maze mama nawe yabateguriye impano ndagira ngo namaye bashikirize ati Benito warakoze kutubera umwana mwiza kandi muzima iyi impano nguhaye n'umugabo wawe umuryango wagusabiye ati maze namwe muzagire ishya n'ihirwe iyo mugiye tukiraho reka nsabe ba masenge aho bari hano inyuma yanjye gato n'izo nkongoro nimuzitambukanire icyarimwe mbere protokolize kuza kuba ngiye mukobwa byihorere rwose byihorere urakoze turagushimiye nawe usiriza aho ngaho undi muri musigaye no wawe ukore nkuko abanye gusenge bawo gutoje basi mungundire ko izakuye mushiki wacu zageze muzindi nigombe abatahira baze batubwire amazina yazo abatahira umwanya mugari ni uwabo nibahingukemo ino nganzo maze bayisakuze batubwire amazina y'izako navuze ngo protokoli ize kuza kuba nkeya kuko watojwe neza Benita ni umuhanga ati ngwino vuye mfate mu gituza kugira ngo utazahuga namaze guha icyo kumushira inyota dede ni ubwa mbere ahawe n'umugore we bwite umuryango wamusabiye arasoma yungiriza kongera agasoma kugira ngo yongere gucurura urakabyara uburyo umugabo rero yafata umunwa ni ikimenyetso cy'uko aba yanyuzwe ntabwo aba yumiwe ahubwo aba yanyuzwe arabata ariko ibi byiza bingana bityo ubundi byari byaragiye hehe ngiye dushyira impumu shyira impumu niyo ngira gusubire rwose musubire mbere yumve icyanga cyo gushaka umugore mwiza wihogoza nkawe urityo murebe ukuntu yegamye nta kintu bitwaye mungundire nshirirenga Dieudonne abakobwa b'iwacu bakunda umuntu ubaha avuga ibihozo n'ibisingizo maze Dieudonne umwanya mugari nawe ni uwawe Dieudonne ati nurwo mukunda reka ndugukunde nduguko ndufite ni wowe ndufitiye
urabaruta ubarusha inzobe inyoye niba gushimira barahaga urakabya reka twakira batahira kwakira batahira baze batubwira utunga n'izo utanga ninge mutahira uba muri ziriya nka rero barebye muri ariya mashyo barambwira bati ngaho mutahira turebera inka zikwiye Benita nagiye ndeba inyana enye zirari imfizi mu mahembe nzishyira hariya mu ishyo ryabo ndongera ndahindukira ndeba muri indi shyo ndeba izindi enye zitetse umwomano nazo nzishyira mu ishyo ryabo zombi ziba data rero nyakugira impuutanga n'izutunga ntabwo nje kuvuga inka twakuye ahubwo nje kuvuga ari amashyo zirimo rero inka izicanira amatara mu mataha zitashye ariko mbere yo kuyibabwira reka nanjye mbanze mbibwire ndiho bitayirukaho ngenda muzi imitwe ni igitego cy'abashyitsi ndara mu nkera bwacya nkahita mu nkindi ndi umuhungu utagaramba turaye sinjya duma nirukinga rukingire nk'umuronko ndumeye tuzirasanira ku ishyamba narasaniye kuri buri basore bamaze amaso ndi umwita w'inzovu sindi bwanini ubundi ngabo yanze uruhinja mu ruhinja rwa kibiri imwe yateze basore agahinda yikwihije mutara ngabo yanze batutira batongana ngo ntibatura nikunda urugo ruvuze umugore ngo mu gitondo ruvuga amahoro ngabo we ubundi ngabo yanze kunywera mu migende kwa nkongo nk'inkongoro kwa muganga zihavu uzaza ureba indanga nica umugambi ndatirwa abahizi kuva ye ndarenga biriya yica abagomi karamya abagabo ikaremereza n'abari mu ruhimbo dore ruti we igira amabera atunga abashumba ku ishyamba abagore basiganiye kugemura mugore mwiza ntukarara umugabo mfizi ntukarara usu Thank you.